modoka gifite niki umwana ate so bunzite nzite mu kuguru cyangwa kuboko kugira ngo iyo bisobanura ko cyo kitagira ubushobozi bwo kwigari nkuko waruvuze harabafite ubumuga bagenda n'ubumuga bazana n'ubumuga ariko bafite ubwenge buruta n'ubwaba bategetse ba FPL bategeka hano biyita bazima nziza barahisha umwotsi kandi ibintu birimo bigurumana imbere bavuzwe nabi Kigali babe FPL inkotanyi kuko nibo bagera no kuri mikoro z'abanyamakuru. Hashize icyumweru abandi banyeshuri batangiye. Mwawe n'Imana Ivete watsinze icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye Troncome atarajya ku ishuri. Ubusanzwe ku kigo yigaho avuga ko yamaze imyaka ibiri atahishura. Uyu mwana wajya guwambere ku kigo yigaho kandi watsinze ku manota meza ubu yicaye mu rugo kandi nta n'ikizere afite cyo kujya ku ishuri. Yize ubasha gutsinda ubundi wagize ngahe? Nagize 31 bama kwiga PCB igicumbi. Numva mfite agahinda kuko nange ubu kiba nicaye ku ishuri. Bano rero bafite umutima ubugira neza cyangwa se w'impuhwe nabasaba kugira ngo mwumva uka video gahise mu ibikomoka kuri peteroli birazamutse nabwiye abantu nti ahubwo twariraga tutarabona harano haratona rindi mbona umugore mbona umuntu n'umugabo hari yari yaparitse ikimodoka ati bimodoka turabe bino bimodoka by'imikara byiza cyane bihenze arebye ku giciro cya lisansi na mazutu kuno cyazamutse ese yamera avuga ati tugiye kujya tugenda n'amaguru amaherezo tu kuko igiciro kingana gutya amafaranga menshi ni menshi kuri litiro pe menshi menshi cyane ntago ari ibintu byoroshye turagenda tubigarukaho hano ubundi esanse tuzi ko kugira ngo izamuke bisabwa ukwizamuka ni ingendo nyine nako nibiribwa twari turi kurira ngo bice hari uyamira ati none kiro kibiraya kiragera ku ruhangaye cyari kiri kuraya oke turabizaho hano biravuga ko abantu batatu bafunzwe bazira gutanga amakuru ku mucuruzi ukomeye hari abantu batatu ngo bafunzwe bazira gutanga amakuru ku mucuruzi ukomeye bamutanza ya makuru ya mucuruzi ninde turaza kubigaruka abaturage bo mu murenge ukora ku mipaka mu turere duhana imbibi na Uganda ari ikintu gijekeje ngiye rero buriya mujye mumbwira mubwire iyi logique ngo abaturage batuye mu mirenge ikora ku mipaka ihano ihana imbibi ku turere duhana imbibi na Uganda niba ngo bari kwishimira yuko ngo bashyikirijwe ibiribwa ku buryo mbega ni ibyo guhaha cyangwa se biki ngo ku buryo batagomba kujya batajya guhahira hakurya muri Uganda muri iyi nzara dufite buriya turabo kuvuga ngo abaturage ntago bagombye kujya gushakisha uburyo ngiye kubwanje kuri ngiye ukuntu mbona biriya bintu mbona ahubwo abaturage bahagombye kugenda bagapa umva kwa kundi uzi inoza injereri umwigeze mumva injereri n'uruyuki wa mugani wayo ukuntu igihe cy'inzara cyarabaye kimaze ku nako cyari mu gihe cyiza nyine ibyo kurya bihari uruyuki ntuza n'injereri na nuza icyo bita injereri murakizi na nuza n'ibi bisimba bigenda hasi ntuzi cyangwa se ibingibi udushishi cyangwa iki udushishi ubona ko ntago tujya tuvuga icyo tuba turi gukora ni ukwikorera twikora tujyana muhe tujyana mu ahantu hari igihe utabona ishishe n'igihe uzibona ziriya muvoma ziri kwikora icyo zibonye cyapfuye zijyana icyo zibonye zikora zijyana mu mwobo iyo hari igihe utazibona igihe utazibona biba bikomeye biri mu nzara ziri kwirira mwe zahonetse none injereri yo ika ahanini ikaba yibereye mu ndirimbo birujwe none ngo yagiye kuyisaba mu gihe cy'inzara bikomeye cyane yisabye injereri isaba rero inshishe ziravuga ngo nikoze ngo none se ngo wagize ngo kirye gihe wabaga uri kuririmba ntitwabaga turi gukora abaturage b'abanyarwanda ahubwo ubungubu bahagombye kuba bari kugenda mu gihugu banasohoka ndetse bakabwira abanyarwanda bati mugende buri wese ushoboka agende niba ari Uganda niba ari aho bishoboka mubona ibintu bigura makeya mupakire ku mitwe muze mupakire mu kigega cy'u Rwanda kuko tubizi neza ko mu Rwanda hari inzara none si ibyo ngibyo biri gukurwa ibintu biri kuva i Kigali bigenda ngo bijya mu ntuza turaza kureba ibyo ari byo bibasanga aho ngaho kandi babireba hakurya yabo urumva ikiba gihenze ari iki ariko twabaye dute nk'abanyarwanda ese ni ukubera iki ibingibi n'impuhwe cyane inyungu turabigarukaho hano rero ibiri kuvugwa ahangaha ni byinshi turi bugende tugarukaho mu buryo bugiye bunyuranye ariko hagati aho ngaho
Robone twakoze ikiganiro cy'umwana, umwana mutoya arimo atakambarira. Asaba ati mwamfashije mwo kabyaramwe. Wabone ngahe akamfasha nkabasha kujya kwiga. Yize ku kigo kimwe n'umwana watubwiye ukuntu twagiranye ikiganiro muze kugikurikira kuri Ganza twagishyizeho n'inshuro ebyiri kugira ngo turebe ko hari uwo cyacitse cya mbere kugira ngo ino ame umwana we yarokoka ashyiraho gahinda agenda ajya kwiga na amafaranga make make cyane 200,000 ngahe bitagera muri 150,000 uko navuga ko ya n'ikigo yigagaho ubwo yabaye nk'usubira yasanga baramubwira ati kuko wize imyaka ibiri utishyura ntago amafaranga ntago twanakwemerera ariko agiyeyo nubwo yanajyayo ayo yakwishyura niyo menshi cyane kurushaho bamujyanye numva ko ibintu bitoroshye birakomeye cyane waba afite ubugira neza n'umwana wo mu majyaruguru ise yamaze imyaka ingahe ngo ari mu bitaro yaratwagiranye ikiganiro mwacyumvise nuko nciyemo umucamake nongere mbwira abakurikira iki kiganiro cyacu kugira ngo zampuwe mufite komeze muzi ngire nuko rero hano rero hagataho uyu munsi fitariki 23 z'ukwezi kwa 10 tunyarutseho gatoya wa rubanza rwa Karasira uzaramba Aimable Karasira uzaramba Aimable rwa rubanza rwe ngira ngo mwabyumvise uko ibintu bimeze na Karasira nta rubanza rwabaye deja rwasubitswe ntabwo bwigeze ruba izamuka ry'ibiciro rero y'ibikomoka kuri peteroli ngira ngo mbere yo kugira ngo twinjire muri iki kintu neza uko byagiye bizamuka reka turebe niba tubona umuntu hano tuganireho nawe gatoya twumve ibitekerezo bye tugombe tujye duha n'abanyapolitike kuri ikiganiro cyangwa se twumve icyo batekerezaho kubirebana n'izamuka ry'ibiciro rigenda ryiyongera umunsi ku munsi izamuka ry'ibiciro rya essence ntiryari riherutse ryajyaga ryiyongeraho rimwe na ku 10/20 alo ndagushuhuje cyane bwana president turabakiriye cyane ukuri Ganza n'ukuri Tsinda dutsindagira amakuru atari hivumba atari ho umukungugu ku Rwanda mudusuzuma ibitagenda mu Rwanda nongeye gushimira rero ndi mu kiganiro yego ndakubona kuri satellite za rudo uri mu kiganiro urimo urakorera abanyarwanda ubaharurira inzira y'ibisubizo ibaganisha mu Rwanda rw'ibisubizo bakura mu kinyaga cya politike cy'ibibazo niko bimeze tubakura mu ruvange rw'ibibazo tubajyana mu bisubizo bitagira umupaka yego niko bimeze rero narimvuze nti reka iki kiganiro byo byose buryo umunyapolitike ibyo ari ikintu kiranga umunyapolitike buryo nta munyapolitike ubugomba kumara icyumweru aterekanye uko ibintu bimeze cyangwa situation uko zimeze ndavuga ni aterekanye aha hagaze ku ngingo runaka bitewe n'ibyavutse mu gihugu cyangwa ibibangamiye abanyarwanda cyangwa ibyababase kuva kare kose noneho rero hagataho ngaho nagira ngo ari ibintu wenda turi bugende tugarukaho nubwo nguhamagaye ngutunguye ntabanje ho guteganya ariko ndavuga neka numve umunyapolitike tuganireho uyu munsi ngira ngo wabonye ko leta y'u Rwanda yatangaje ko izamuka ry'ibiciro kubyerekeranye kuri peteroli na essence byagize byabaye wigeze ukurikira cyangwa ni wari wahugiye mu bindi urabizi ubushize bari bamaze kubitangaza bavuze na biriya by'abarimu by'amafaranga tuvuga ngo ibyo byose ahubwo babaye nk'abakongeza inzu y'ibyatsi barashe umwambi ku mpeshyi inzu y'ibyatsi igiye kugurumana babesha mwarimu ngo baramwongereye kandi nyamara ibintu bigiye kudogera esanse nababwiye kwiziyongera ibintu bigiye kwikuba kabiri abaturage bagiye gusonza ibiciro ku isoko bigiye kwikuba inshuro 100 ifaranga ry'igihugu abakire n'abategetsi b'isuperi inkotanyi bariteshe agaciro ry'u Rwanda bakoresha amanyamahanga amadolari no mapawundi abanyarwanda bakoreshwa n'abenegihugu bo hasi
amanyarwanda n'ukuvuga ngo bayatesheza agaciro imfura ya Beneri n'igihaha ibyo yahahaga uwo mu bihumbi bibiri wahahaga agafuka k'ibirijana icya kabiri n'igishire ugatahana na bibiri magana atanu ku mufuka ariko ubu byose byataye agaciro kubera abo bategetsi bagundera bibitseho amanyamahanga benshi yawe niko ni ikibazo gikomeye cyane baravuga bati ubukungu bw'igihugu bwazamutse bakerekana ko bwazamutse ndetse wanapima batekinika abanyarwanda kandi inzobere mu by'ubukungu no mu rwego mpuzamahanga no mu muryango w'abibumbye no muri African Community European Union East African Community ugereranye n'ingengo y'imari yabo ya buri mwaka baba bazi ubukungu ko buzamuka i Rwanda se baba bajyanye ikawa nyinshi ya Uganda cyangwa ya Tanzania cyangwa ya Kenya cyangwa i Burundi n'amabuye y'agaciro se n'icyayi se n'ibiryo n'ibiki baba bagiye mu mahanga ku buryo bizamura ubukungu bw'igihugu mbo ikibazo buriya tubona hano iyo bavuga igihugu uko tubibona baba bashatse kuvuga umuntu niko njye njya mbibona yego baba bashatse kuvuga agatsiko kaba agatsinda kaba itsinda ryabo iyo babonye amamiliyoni mu kigega cyabo mu mifuka yabo ku makonti yabo adepye bahita biyumvisha ko n'umunyarwanda wo hasi yariye yahaze ibindi yameniye mu muri mondisi nk'uko babikora ko yahasi ibyo ashaka kandi yahaye mu masupamaketi iyo babonye ibifaranga byiyongereye abaturage mbo ni ukuvuga ngo rero uko nuza uko ibiciro byagiye bizamuka byazamutse mu buryo bw'akataraboneka kuko bavuga yuko guhera ku itariki enye ukwakira 2023 lisansi yongereye 183 kuri litiri imwe ni ukuvuga ko izagura 182,000 ni amafaranga menshi cyane ugereranyije ni hafi amadorari abiri cyangwa se rimwe rijya kwegera bibiri noneho icyerekeranye na nuza na mazutu yongera 170 igera ku 1,662 urumva ko ni amafaranga menshi kwiyongeraho ngaho ingero tuzi uko byari bimeze nk'uteze moto cyangwa se ibindi uko byari bimeze tuzi n'uko ibiciro byari bisigaye bihagaze hano ku isoko iyi ngingo bigoranye abantu batagishobora no gukora ingendo batagishobora no kubona ayo mafaranga ayo yose yiyongereyeho uyakube umenye ko ariko gaciro ifaranga ry'u Rwanda ryatakaze ku ruhando mpuzamahanga nk'ikibazo ubundi abantu badukurikira neza abayoboke bacu ndetse n'abanyarwanda benshi badukurikira aho bari n'abatari abacu n'abamukeba nibo babireba nibo bagomba kumva kino kiganiro cyane kuko abacu baba basanzwe babizi bo tuva mu nama mpuzamahanga tuva mu nama ku rwego rw'igihugu mu turere hose mu mirenge 116 n'uturere 30 tuba tubisuzuma buri munsi abanyarwanda bo b'abaruda n'abatari abaruda bo muri tsinda bo kuri ganza ukuri barakuza ariko abamukeba bacu nibo batazi ukuri n'ibinyange bya perezida wa ruda byibereye aho n'ibya teta ndebe oya nuko impamvu burya ngo impamvu umuntu avuga ati igihugu kirashonje kiri mu bibazo bagasigara bavuga ngo ntaho bitaba ngo no muri Amerika sinzi muri Amerika niba hari umupfu w'inzara babonye wigeze apfa muri Amerika cyangwa i Burayi bariyo bajye batubwira niba hari umuntu wishwe n'inzara muri Amerika cyangwa i Burayi bazaduha urugero batubwire bati kanaka yishwe n'inzara ubwo ako kanya binyuraguyemo kandi ejo bundi baravugaga ngo twiheshe agaciro ngo turebe iby'iwacu dukore ibyacu tutagendera ku by'abazungu ngo abakorone ngo ni babi ubu ngubu baritwaza iby'abazungu bitwaza iby'abanyamahanga bitwaza iby'abandi kandi tugomba kwihesha agaciro dusuzuma ibyacu dukora ibyacu twiyungukira tuteza abanyarwanda imbere tutagendera ku by'abanyamahanga akano kanya barinyuragura mbega FPR inkotanyi batsinzwe bamanika amaboko yabo hejuru n'amaguru hejuru bakubita amatako yabo amabuno yabo hasi ngo pingo pango bi tubatureke tujye kurahira tugangahura igihugu tugiyeho umurongo udahetama tugikure mu cyobo njya kuzimu bamaze kukigwishamo tukizanduremo tugishyire ku gasozi ndatwa ahubwo oya ni ibintu biteye ubwoba iyo ujya kubona ukabona amafaranga hafi 180,000 yiyongereye kuri litiro ya esanse ubu ni ukuvuga ko urugendo rwagendwaga na moto ku mafaranga 500 ubwo narwo ruraje rwiyongera wagendaga 1,200 ibi bibazo
aho mvuze gutyo ni ukuvuga n'ubugari bugiye kwikuba n'isukari yikube n'isabune yikube kubera iyo tiki ya transport itwara nyiri kubitwara n'ibintu noneho byo byose n'abamotari bongere n'amato yambutse ibintu yongere n'indege zongere noneho n'abamagari bongere ibyo nabo umutwe bari abakarani ingufu nabo bongere ibibazo byose basunikira abakene mu cyobo njyakuzimu kurushirizaho abakire bo bagangamye bagaramye ku gasozi ndatwa bigaramishijeho biraza inyanza ya kicikira pana inyanza yahuye ibutari ewe ni ikibazo buriya rero iki kintu abantu bakurikira neza ari ikiganiro baragisangaho ku kuriganza kuri tsinda mbona nashyizeho ni umwana twaganiriye ari kuri ukuntu yari umwana n'umwana w'umuhanga kamemu yarangije umwaka wa gatandatu primera z'ubwenge aratsinda ntiyajya kwiga aho bamwohereje ajya mu y'amashuri yamwe yagiyemo ajyamo abantu bagize amanota make agira ikibazo ageze mu mwaka wa kabiri sararwara amara imyaka ibiri yiga imyaka ibiri nabi ariko birangira atsinze troncome ajya bamwohereza kwiga ahantu asubiye kuri cya kigo nacyo yigagaho bati wagiye mu imyenda y'imyaka ibiri ntitwanaguha n'ishuri hano ariko nubwo yahishyura yakwishyura arenze kurushaho yajyaho umwana yaje adutakira ari gutaka hirya no hino ari kugaragara ku mbuga avuga ukuntu yahangayitse ukuntu amerewe nabi ukuntu no kurya iwabo avuga ukuntu nyina akorera igihumbi ati ikiro cy'ibirayi hano kirarekiye uko kigura murabizi tugura nk'ikiro cy'ibijumba ati mama kunyuguza mw'amazi menshi tukanywa amazi kugira ngo ari ugutubura kugira ngo bibe byinshi aha ngaha twari twiye twabinyujijeho tubwira abantu badukurikira bose tuti nyaboneka abafite hari aba bafite bya mirenge si n'ibya mirenge ariko burya ikintu cyose ni ukwitanga abantu babishobora basayidira uwo mwana akazabasha kujya kwiga nubwo yakererwa ariko ibyo ari byose n'ubundi arasanzwe akererwa kubera kutagira umwitaho cyangwa se wabona rwose azamwisha icyo kintu nagikanguriye abantu cyane nti nyaboneka mugire impuhwe n'imbabazi bo nange kanyikangurira abantu katuhashinga umuhate bamuke babatsu bahora batekinika ngo abana mu Rwanda bigira ubuntu wose ko yagonzwe n'urukota rutukura rw'inyundo da itoroshe ko bamukubitesheje inyundo y'icyuma ko yananijwe kwiga si umukene ahubwo bigira ubuntu koko cyangwa bigira minerivari uwo mwana tumutabarize ku rwego rw'isi umuryango w'abibumbye wumve kano kama ahubwo utabara abana b'abanyarwanda urwo ni urugero rabaratwari n'abandi bose niko bimeze bariya bose batwarwa iwawa kwa Kabuga kwa Gacinya bari mu magereza bicwa bakurwa mu bwonko imiti mibihaha amaraso impyiko bose babarega ngo ni inzererezi izo ngaruka nizo ziba zababayeho bakava mu ishuri kubera minerivari zihora zikuba babatuma za deprecata babatuma amafaranga y'ibikopi ku ishuri y'ibizamini kandi iyo bakoze ibyo bizamini n'ibikopi ntibabibaha bajya kubigurisha nabyo bakabikoramo enverope izo enverope bakazicuruza nabwo ni ubundi bukungu bakura ku banyeshuri abanyeshuri rero bakanabasibiza batafite bya bikopi ngo wenda bari buburane ngo dore nabonye amanota nkwiriye kwimurwa bya bikopi nimba batabimuhaye bakajya kubigurisha bakoramo enverope ubwo urumva wa munyeshuri atabonye ibikopi bamwandikira kuri birote ngo yasibiye icyo ni ikibazo abana benshi barasibizwa bitewe n'inzanga n'inzika n'inzigo abarimu baba bafitanye n'ababyeyi babo bana baturanye hafi kandi aribo babigisha babafiteho ububasha budasanzwe akarengane k'ibihe kane kari mu mashuri yose mu Rwanda twarabasinduye icyo cyose turagitangaje ku rwego rw'isi umuryango w'abibumbye utabara abanyarwanda abana b'abanyarwanda mu mashuri bari mu karengane k'ibihekane n'ibiciro ababyeyi babo ni abakene kandi hari ibiciro by'amahara kubiri byo muri ameshopu bagurira kuri make kandi bafite akazi aribo bafite akazi none abakene batagira akazi bakagurira ku biciro byo hejuru mu maduka ubwo urumva ibiciro by'amahara kubiri mu Rwanda tugomba kubikuramo byose bikasetuyingwa bigategurwa cya kimwe byose bikagendera kuri retime imwe yo muri ameshopu nk'ibiciro abasirikare bahahiraho n'abapolisi n'abategetsi biba ari byo biciro abaturage bahahiraho byo hasi bashobore guhangara ibiciro byo kuri aya masoko y'ibicuruzwa bya bifuteri inkotanyi kuko n'amaduka n'amasoko n'ibi
kaminuza nibo batsindira ayo masoko na muturage utsindira amasoko ngo barushanwe ku bitsuro cyangwa mu bitsuruzwa muri kalite na kantite ahubwo byose barabyegukanye muri Kristo Venture nicyo gigega gikuru byose niho byururukira n'amafaranga niho bayapakira batwara mu mahanga kuyahishayo. Ubwo rero twari turi ku kababaro k'uwo mwana umwana yakomezaga agira ati nagiye ku karere guhera kera ntabaza ndeye ko bansa yidira ariko ngo bamubwira ko atari ikimuga umwana ariko ibaze kugira ngo ugiye kubwira ubuyobozi bwo hejuru ngo ntaguri ikimuga ubundi se ubwa iyo uburyo uri umukene ahubwo hari n'ikimuga kiba kiruta umukene kuko ari ikimuga gifite imodoka gifite n'iki umwana tese ubundi nzite mu kuguru cyangwa ukuboko kugira ngo iyo bisobanura ko cyo kitagira ubushobozi bwo kwigari nk'uko waruvuze hari abafite ubumuga bagenda n'ubumuga babana n'ubumuga ariko bafite ubwenge buruta n'ubwaba bategetsi ba FPR bategeka hano biyita bazima. Ni ikibazo kugira ngo ucyure umwana kugira ngo noneho n'igihugu cyicare abana bashobora gutsinda ugasanga umwana naniwe kujya kwiga ikigo cyahagombye kugira ikigega cyo kurihira abo bana ejo bundi bari bari ku diskite ukuntu ngo abantu batwibaga mu ibi bya transport hari miliyoni miliyari niba ari zinga bavugaga zibwa abaturage kuko zira bisi tugendamo zigomba kuba ziri internet babaza ba nyiri kampani bati ntimwazishyizemo ayo mafaranga yose azajya he nk'ibyo bagombye kuba batekereza ati kuva twara ibyo abaturage nibura tuyagarura abaturage ajya afasha n'abana nk'abo ngabo ku buryo umwana adatereranwa. Ni ibibazo hano rero nanone hari ikindi kintu nabonye hano banditse ngo ibiribwa byegerejwe ku mupaka byagabanyije ingendo zitemewe muri Uganda hano rero hano ni ikintu mbona hano mu Rwanda banditse bashaka kwerekana yuko abaturage bajyaga guhahira muri Uganda ariko kuri njye nkavuga nti ahubwo bakagombye gushakisha uburyo imipaka yose ifungurwa igihugu kigafungurwa kuko ibiryo byabuze abantu bagenda nk'inzige cyangwa se nk'inshishi zigiye kwikorera zizana mu gihugu ku buryo tudepa mu gihugu mu gihe twerekanye yuko cyangwa se abantu b'icyango berekanye bati twahinze umuceri duhinze umuceri ariko umuceri mu bigega washizemo nta urimo byabaye ibibazo ariko bakavuga yuko bishobora kuba wararanguwe n'abacuruzi bakagenda bakawuhisha wasanga barawuranguye kera kuri makeya bakaba bazi ko esansi igiye kuzamuka mugiye kureba ukuntu ubu ngubu bagiye gutumbagiza ibiciro by'ibintu kandi bari barabidepye mu madepo batarigeze bahendwa mu gihe cya kera noneho rero hano iyi nkuru ikomeza ivuga yuko ngo abatuye mu mirenge ikora ku mipaka mu turere duhana imbibi n'igihugu cya Uganda ngo barashima perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ngo wabegereje amaguriro y'ibicuruzwa bajyaga gukura muri Uganda ubu abambukiraga ku mipaka itemewe bakaba baragabanutse cyane aha rero baguriro nk'aya Ame Shop bagurira ku biciro bya Ame Shop cyangwa ni biciro nk'ibi bagurisha abakene baguwe mu Rwanda hose icyo twibaza hangaha niba umutura ahangaha ngo koko iki ni ikinyamakuru cya leta turi gusoma mbikuyemo n'imvawe mu by'ukuri abaturage bajyaga guhaha muri Uganda kubera ko mu Rwanda babonaga biri guhaha kuri makeya nicyo nabo wari wibajije uti se babiboherereje ku mugani igiciro kiri kuri makeya kuko igiciro iyo kivuye hano ibicuruzwa biturutse i Kigali bikajya ku mipaka biba bihenze cyane kurusha uko umuturage yajya hakurya kubiza nayo ikindi noneho ubwo icyo kinyamakuru cyabazize abaturage cyangwa cyabazize bandi kuko cyari kubaza n'abanyapolitike batabona ibintu kimwe nabo bagatanga ibitekerezo uko babibona n'uburyo icyo kibazo cyagakemutse bashobora kuba baribarije ba mukeba bacu ba FPR inkotanyi kandi nta cyiza bavuga ikitagenda ibitagenda ntibabivuga bo bivugira ibigenda ngo bihesha isura FPR inkotanyi yabo nziza barahisha umwotsi kandi ibintu birimo bigurumanamo imbere twababwiye kwegura bagende rwose tuyobore igihugu kijye mu maboko y'abantu beza indongozi kabuhariwe igihugu tukizandura habi bakinaze ni ikibazo gikomeye kuko umuturage kuvuga ngo yagiye gushima kuko yahenzwe
uko ntago yajyagiriya niba yarananyuraga niyo nzira iteme ariko yagenda byonyine kugira ngo uvuge ngo wanyuze nzira iteme ugiye kugushakisha ikintu nuko wagikuraga kiri kuguhenda cyangwa se kidahari ahubwo bashingiye ku byo twavuze ku bukene abaturage bafite nuko nta biribwa bihari imvura yaguye izuba ryavuye abantu barumbije ahubwo bahagombye kuba bafungura bakanasaba n'icyo gihugu bati bakumvikana no Bugande bakavuga bati abaturage mwese abaturage b'u Rwanda muzabona baje guhahiraho n'abayuganda muzabona baje mu Rwanda muzabareke bahahirane bityo abanyarwanda bakagenda mugane bikora hano rabakomeza bavuga yuko ngo byubihariko abaturage ngo bo mu mirenge bo mu karere ka Burera bavuga ko gahunda y'amaguriro y'ibicuruzwa leta yashyizeho yabaruhuye ingendo ndetse n'umutekano wabo ukomeza kuba nta makemu umutekano w'abanyarwanda mbega itekinika Burera se sinarindiye nimugoroba uzi ukuntu bagowe abantu biburera mu mahunge y'uwiteka baragowe bararenganye barabareshera rwose ntabwo abiburera bavuga ibyo byavuzwe nabi Kigali babe super inkotanyi kuko nibo bagera no kuri mikoro z'abanyamakuru Rubanda biburera nibabatunga mikoro wigeze wumva n'izwi ry'umunyaburera cyangwa umunyaburera akazi yivugira twagiye twumva ibibazo byinshi biri hariya Burera twumvise ibibazo bizo biri mu majyaruguru bigeze naho ngo hari insoresore zirwa zambura abantu zifite n'ibyuma twagiye twumva kugeza naho bavuga ko bibasiye ibikorwa remezo bakaba bari kugenda baca imihanda bakuramo amabuye bagiye kugurisha sinzi ko umuturage uzi akamaro k'ikiraro yajya kugisenya kugira ngo abone amafaranga yo kurya biba bimeze nka kwa kundi umuntu yubaka urugo yamara kubaka urugo akarucana nta rucana huko yanze ko ashaka kuba kugasoza ahubwo arucana kubera ko yabuze inkwi ibi ngibi rero kumva ni rya tekinika aha ngaha tukomeza tuvuga noneho rero bakomeza bavuga yuko ngo nyuma yo kubona ko bamwe mu baturage bo mu turere twa Burera ngo Rwanda bajya gushaka ibicuruzwa ngo ngo leta yashyizeho amasoko maze abaturage bakajya bajya kuhahahira ibiribwa n'ibindi byatumye ingendo za hato na hato bijya bajyaga bakora bambuka imipaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko bigabanuka ariko niba byaragabanutse se ibyo biciro byaragabanutse bavuga ko bita ngo haba umuremyi ngo Jean Baptiste wo muri ku mupaka wa Cyanika yagize ati iyi gahunda yatekerejwe ngo na Perezida wa Repubulika ngo wacu Paul Kagame ngo ni ingenzi kuko abo batuye kuri uwo mupaka bo batekererezwa n'abo mu rugwiro ariko kuki bitesha agaciro bajye bihesha agaciro kuki batari barabitekereje ngo babisabe mbere ahubwo bakaba batekereza muri cya gihe twari dufitanye ibibazo na Uganda buriya ubona ko ariho byagize byahagaze none rero ngo urugwiro batekereze nimba mu rugwiro batekereze yarasiriye ku giciro nk'icyo muri aneshopu cyangwa ni giciro nk'icyagoye abanyarwanda bose nicyo bahagombye ko bari kutubwira none batubwira bati ku mupaka baturi imipaka ibiciro byaho biragabanutse cyane kubera n'impamvu zinizi none bakomeza ya bakomeza bavuga rero ngo kuko twajyaga ngo twambuka muri Uganda gushakayo kawunga amavuta umuceri n'ibindi twagerayo bakatwambura hakaba ubwo baduciye za miliyoni kugira ngo tubashe gusubira iwacu mu Rwanda aha rero iki ngiki nubwo bari kukivuga ari igihe batoranya nk'umuntu w'intore gutya akaba ari uza kuvuga ibi ngibi akaba ari ubivuga kuko uruva ntabwo bakuhombya bagufata ngo wongere usubireyo ahubwo bababesha batekinika bashobora no kugenda bakabwira biriya ngo mubasoreshe nimumara kubasoresha munatuhamagare tubibakureho tubibanyage tubitware i Rwanda tubambutse none bakabinyagirwayo bakagira ngo ni Uganda ibibanyaze kandi ari intore zibibanyaze zibizanye mu Rwanda kugira ngo babyirire kuko bo bamenyereye kurenganya abantu babona ko ntaho babarega ariko ubu abaturage barahagurutse basigaye batonda umurongo muryango w'abibumbye bariye ibirego muri hasi kubyumva bigiye kuzamuka ikibazo tuzi cyabaye hariya n'abanyarwanda bakagera rero bamwe bagafungwa bikagera gute twari cya gihe urwanda rwari rwarafunze imipaka yayo na Uganda bavuga ngo Uganda ifite abashaka gutera urwanda twumva ngo baje gusa twaganiraga bara tekinikaga twakoze iperereza abe FPR inkotanyi nibo bagambaniye abaturage bakoresha Uganda ngo mujye mubifata mubibibe mu musiri w'ubwoba ibyiyambutsa bijye bitinya kuzayo bagambanira abanyarwanda ngo babaza ngo kurya ibiryo byanyu gufata imirimo y'iwanyu ngo babatorokanye amafaranga mu gihugu ku buryo FPR
inkotanyi yashizeho ngo kugira ngo usohoke igihugu kuguhana pasiporo ugomba gusiga ingwate ya miliyoni 25 kuri konti. Buri muntu wese ugiye gusohoka igihugu urumva iryo ni turufu bashizeho na Uganda barayibwira ngo abazayo mubabibe mumusiri w'ubwo bamuje mubashimuta mubagirire na mubacurike mubakure hayo bafite bahazi nukwe ntibakagibongera kuzayo none babiyumvikanyeho urumva akarengane k'ibihekana abanyarwanda bahurira hirya no hino haba imbere mu gihugu cyangwa muri diaspora n'akagambane FPR inkotanyi igambaniramo abaturage b'abanyarwanda yitwaze n'ab'abanyamahanga n'ab'abanyarwanda b'inkotanyi ziba mu mahanga ariyo gahunda bita guhungeta abanyarwanda hungeta gahunda ya hungeta ahubwo ari akantu njya ntekereza aho ngaho kuko burya umuntu yashaka gutera cyafite ingabo zishaka gutera kiba ari ikintu gikomeye cyane kuko mu Rwanda rwashinje Uganda yuko rucumbikiye abatavuga rumwe nayo ngo bashaka gutera u Rwanda ese abo bantu barabademobilije ari ikigo bashyizeho kuko bakerekana u Rwanda ati twabambuye ibikoresho ngaba babahaye u Rwanda kugira ngo basubirane umubano icyo kibazo kuki batatubwiye uko cyakemutse nabo bashaka gutera u Rwanda aho Uganda yabohereje cyangwa inkambi yabashyizemo iryo ni tekinika n'ibihanga tudasiba kubafatana mwe muzamureba politike twazanye niyo gusindura bamukeba bacu no munsi y'urugo no mu gikari no mu nda y'isi tuzabafindura ni handi ho rusengiye abaruda nicyo cyatuzanye ahubwo turi mu myiteguro bave mu rugwiro tujye kurahira tubarindira umutekano n'ibyo bamaze gusarura mu mitungo y'abanyarwanda tubibutse ko icyo gihe Uganda n'u Rwanda bafitanye ibibazo ko bavuga ngo nta wujyayo si ukuvuga ko ibicuruzwa bya Uganda bitazaga mu Rwanda nk'amavuta ya Movit yaguraga 800 icyo gihe yabonekaga ku isoko ry'u Rwanda ariko agacuruzwa nk'urumogi nyine ariko ibyo ari byose n'imipaka yifunze n'ahandi hantu hose hafunze womotse bamurasa cyangwa agira gurya nikere abahise bayungukamo kuko yahise agura 3000 yaguraga 100 ngahe abari ba nuko nguko babikora basunga imipaka aricyo batagetinga batagetinga last consumer kumubyaza umusaruro mu buryo bwo kumushikuza bwo kumunyaga ibintu bye arabwenge ubwo nibwo bwenge rero bajya bakoresha nibi rero bwenge buturuka ku iteka n'amageza akubiyemo ubunyazi nibi ngibi byo kuvuga ngo turabegereza ibicuruzwa kugira ngo batajya hakurya kubizana ngo bagahura n'ibibazo turabizi neza kuba umubano batubwira kumeze neza sinumva wagiye akagira ibibazo icyo ntekereza ahangaha ibicuruzwa niba biturutse Kigali icyo ntekereza kuko ibicuruzwa bituruka Kigali nubundi tuzi ko neza habayeho umusa guhomba abahinzi bahano bagiye barumbya hari ibicuruzwa bituruka Uganda byanze bikunze iyo biturutse ikintu Uganda bikaza mu madepi Kigali cyangwa bikaza Kigali bizamanuka bijye kubacuruzi cyangwa se bijye kubahinzi biyo ngiyo babigure niba bigura bazabigura bahenzwa ariko niba ajya Uganda bafite bwa burenganzira nabo bwo kujya kwigura bazagera yo bagure yo kuri makeya bityo abacuruzi bahano babura amasoko ni bya bindi dukunda kuvuga ngo monopole irakusanya umuntu umwe agahahira abantu benshi kandi abantu benshi bahagombye gukora ibintu byinshi bigiye binyuranye bigatuma bose babasha kubaho niyo ngiyo niyo mpamvu mbona ni ibintu bishingiye ku bucuruzi bashaka ko niba ayo masoko yarahageze koko yahageze ariko turutse kuri inde ku buryo umuturage atazabasha nawe kwigerera kuri rya soko wa wundi bagezaho ibicuruzwa abasha kujya niko ngiye mbitekereza ni nako mbona icyo kintu gishobora kuba gishoboka njewe uko mbitekereza n'ukuntu nkora iperereza buri munsi mbibona bazana ibicuruzwa mu Rwanda bamara kubyinjiza basoze buri kimwe na cyose bakongera bakiruka inyuma y'umuturage bakamufata bakafata imodoka ze zibipakiye zose bakabitwara ngo yanyereza imisoro bakamurega ibi n'ibi n'imodoka yari bipakiye nayo bakabitwara bakabiteza cyamunara uzi icyo baba muziza ngo aba yabiranguye nko mu iduka rya Rujugiro cyangwa rya Kabuga cyangwa rya Majyambere muri Uganda cyangwa muri Kenya cyangwa Tanzania icyo gihe ibyo bintu iyo babizanye nimba ari akawunga bahita bavuga ngo akawunga kavaruna Uganda ngo turakabujije ngo ntikemerewe kwambuka cyangwa umuceri ibi bicuruzwa n'ibi cyangwa amavuta iyi ni politiki ni impamvu za politiki ibyo byose uzajya abona bakubiriye bari kukura ku isoko ujye umenya ko biranguzwa bicuruzwa na ba mukeba babo aribo ba nyiri izo nganda
hariya hakurya noneho bagahita bafuha bagafuha bahombya banyiri kubihangura babizana mu gihugu urumva abantu bafuha muri politike bagafuha mu bukungu bagafuha mu mibanire bakazana imibanire mibi n'imibereho mibi muri rubanda bagahombya rubanda ngo barabareberera ngo bakunda abanyarwanda ntibakunda abanyarwanda barabanga babashira mu gihugu bakabashiriraho uruzitiro rw'imipaka ngo ntibarenge kuri iyo rengarenga y'imipaka kandi bo ntibasiba kuyinyuraho bambuka no ku mazi bambuka no ku kibuga cy'indege bambuka babajya hehe babashaka kwikubira amasoko baba aribo babizana bakore monopole business mu Rwanda abandi bose babakure iyo mirimo iyo mishinga baba aribo bacuruza kandi iyo bagiye mu mahanga barangura ibyo bintu nabo bakabuga nabo ba Rujugiro nabo ba Majyambere n'abandi bose baza ibyo byose iyo ufashe ibintu bizima ukabivanga n'ibipfuye ubwo byose birapfa ni ukuvuga iyo ufashe iminyago ibintu by'ibinyagano by'ibyivano ukabivanga n'ibizima byawe byose nta mugisha bigira byose imigisha ibivaho ituruka ku Uwiteka niyo mpamvu mu Rwanda hazaba inflation noneho imbere mu gihugu itakaza agaciro ry'amafaranga n'ubwiyongere bw'ibiciro ku masoko no mu maduka hose no mu nganda noneho habeho na imported inflation na nitakaza agaciro batumiza mu mahanga buri mu kintu cyose mu bihawa mu mafaranga mu biki byose n'imiti ni ukuvuga aho FPR inkotanyi iva mu cyobo kimwe ihita iteberera mu kindi cyo hasi yaho iteberera mu kindi cyo hasi yaho izarindirwa mu muriro w'amazuku itarakemura ikibazo ifite inafitanye n'abanyarwanda n'abaturanyi ibihugu by'abaturanyi bazahura bacyo nimu iyo mpamvu tugomba kubasimbura hakiri kare maguru mashasha abanyarwanda tukabatabara kuko bari mu kaga bari mu kangaratete n'isi yose ibyumve izakoga nashini tujya kurahira ivuge ngo abanyarwanda baratabawe n'abaruda koko n'ukuri ganza kuzatangaza ukuri kw'abanyarwanda kwabaranze ko bari baragowe barahuye n'akarengane k'ibihekane bari baracikamiwe n'efuperi inkotanyi oya yagakwiriye kuba ibyumva buryo yunaniwe ubunaniwe nayo ikavuga iti rwose ikanyerera nk'umusuzi yego rata ikanyerera nk'umusuzi ikaba irebye ikanyonyomba rwose gake gake rwose ikatureba kujisha ikavuga iti baze bifatire rwose dore ibintu biranze aho kugira ngo bagumye babivangavange basahuye menshi batwarayo tubarindire n'ibyabo n'imiryango yabo ntituzababonabonesha nk'uko bo babonabonesha rubanda rw'abanyarwanda n'ibihugu by'abaturanyi tuzabarute tubarindire umutekano n'imiryango yabo n'imitungo yabo bazarya ayo magugu tubareke banacuruze ntituzababonabonesha ariko nibaduhomba bazahomba usibye no guhomba banahombane nta n'umwana wabo cyangwa umuzukuru uzajya ku byo barundanyije bya bibiri imbere mu gihugu bya bibiri mu mahanga nta na kimwe bazaryaho ndabarahiye oya tubabwira bino baba bumva ari nko kugira ari nko kuryoshya ariko burya ngo wanga umugore ugugu ni gufu kazana uri mirabunguri yego rata iyo ngingo zamuye ni nyayo ubwo rero bamuze kumva ukuri bazumva bazajya kumva badusaba imishikirano natwe imishikirano tutakikozwa oya ni nka bimwe burya nka bano twebwe tuba turi kuvuga uzarebe iyo turi kuvugira hano twerekana ukuntu ibintu byagombye gukemuka mu mahoro harimo abaza batwigambaho ngo igihugu cyafatishijwe imbunda ngo ntago cyafatishwe umunwa ngo muzayere mushake niba bakeneye abafite imbunda aho ko bashaka ko bazakubitana abanyarwanda amaraso akameneka ibyo ngibyo twebwe ntago tubishyigikira tuba tuvuga tuti ibintu byagombye kugenda neza bigaca mu mucyo nicyo ni nayo cyaba hasekirita aricyo nawe uvuga uti ayo magugu bafite igihe bemeye ibintu ko bigenda neza bayarya neza kandi mu mahoro ni nka bya ikindi ntaguciye muri uvuga kuri iyo ngingo yuko bavuga ngo abafite imitutungo nibo bafata igihugu bazi neza ko atari bo baza amasoko y'ibitwaro ibiturika ibizugutirwa ibicira umuriro ntabwo aribo baza amasoko bonyine n'abandi tuza amasoko ahari no gukopa barakopa ukazishora nyuma oya buriya ibyo tuvuga twe nka cyagiye Yohana ubona ko Yohana yabanje kuza yigisha isi
Yohana umubatiza akabwira abantu ati ndababatirisha amazi ariko inyuma hazaza ubatirisha umwuka n'umuriro. Yego. Icyo giye yavugaga Yesu kubera ko yarazi ko ibyo yakoraga ibyo azaza akora bizaba birenze kure ibyo we ari kubabwira ati ngiye bundi kubabwira neza ariko aruzaza babwira mu byanze bikunze kubera igitinyiro n'iki cyo ntekereza ko buryo imiyagatswe tuba dutekereza cyangwa se uburyo twumva ibintu byagenda n'abantu bikagenda neza kurushaho ntibagombye kwirwa bategereza yuko bo biba nkuko babyifuza banabidusaba ngo nange muzagende mujye gushaka iyo mitutu ngo muze mugira ariko uko bizagenda kose ibintu bizahinduka. Hano rero twari tukibereye n'aba baturage bahari na kino kinyamakuru cyo mu nda y'ingoma cyangwa se ni ingoma nyirizinanga wacu ngo mu Rwanda ngo ariko ngo ubu ngo ubu hose ngo birahari ngo buracya tukaza guhahira hano ibyo dukeneye nta kwirirwa twambuka imipaka ngo badukubitireyo cyangwa se batwambure ibi ni intoro ubu ngo bivuga byanze bikunze ariko iyo abaturage bahariya narabakurikiye abaturage biburera bavuga ukuntu babura n'amazi bakajya kuyashakira Uganda babegereje ibyo kurya badafite n'amazi abantu amazi yabahenze bakajya no gushakira amazi Uganda bayabuze mu Rwanda sinakoze iyo kiganiro se noneho baragikoze kandi naje nigeze kujyayo neje bundi narindiyo bahingaga ibirayi bakajya bagurisha ifumbire n'ibyo birayi by'imbuto bamara bakabijyana mu makusanyirizo barangiza bakabibagurira kuri make bakabahumbya no guhinga babivuyeho noneho byose ni bazo nibibonetse bigahenda abahinga nibake BFPR inkotanyi nibo bikubiriye n'imirima n'ubworozi n'amata makusanyirizo y'amata n'ay'ibirayi n'ay'ibitoki n'ay'imyumbati n'ay'ibijumba hirya hino mu gihugu none ababihingaga ntibakibikora none iyo bashizemo ababihinga kubera Imana ihita ibihungita ikabiteza uruzuba cyangwa imyuzure bikahita bipfa byamara gupfa Imana ikababwira muragaburira iki rubanda bazabahagurukana kandi ntibazanabaha n'imperekezo umunsi bazahaguruka buzacya mu gatondo kamwe igihugu cyose abantu bambariye urugamba bafungize abefuteri inkota ntibazanabona n'isekonda yo kubacika. Yoi, aha rero niho twavuga tuti abantu babuze n'amazi bajya kuyahahira Uganda nibo babonye ibyo kurya mwabegereje mutaranabegereje amazi kandi amazi yo ntaho muyarangurira mu Rwanda. Hano rero ngo arongo ari intore twahabwe umuremyi nyine ngo yakomeje ivuga ko ngo akomeza avuga ko ngo muri iyo gahunda urubyiruko ngo rwahabonye ngo akazi ako kazi kwabonye yagize ati rera ya maguriro uretse no kuba dufatira hafi ibyo dukeneye ku giciro gito sinzi iyo giciro giti cyari cyo nibisubatu turabaza dukurikira uko ibiciro bimeze n'urubyiruko rwa hano ku mipaka rwahaboneye akazi nirwo ngo rupakira rugapakurura ibicuruzwa rugatwaza abaguzi mu gihe rwahoraga ruhanganye n'abashinzwe umutekano rujya gushaka ibiraka byo kwikorera imizigo muri Uganda. Ibikorwa rero nk'ibi turabishyigikiye cyane ahubwo bazaduhe n'inganda ku mipaka hano zikora ibyo twakagombye kujya kuzana hakurya babihashyize bigura make nicyo twahereye tuvuga tuti nicyo gisubizo naho kubaka inganda nabyo bihenda nkuko bimeze cyangwa bikahenda kurushirizaho kuko ibiciro bigiye kwikuba inshuro ijana bigiye kuhenda nari nabitangaze mu ntangiriro z'uyu mwaka ko bigiye kwikuba baze kubirebera kuri TikTok no kuri YouTube no kuri Facebook no kuri Instagram no kuri Telegram social media muri rusange ndi umwami wa social media baze kubireba ibiciro ku isoko narabihanuye ko bigiye kutsindisha FPR inkotanyi biyikubite hasi biyigaragure hasi igaragurike itsindwe mbaga noneho n'abamuke babaya b'imbere mu gihugu n'abo mu mahanga bayibonereho n'abanyamahanga bayibonereho bayizwigirize izazwigira nta n'imperekezo izabona. Ubwo rero uyu nguyu yakomeza agira ati ubu rwose kuba duhahira hano iwacu ni ibintu byiza perezida yatekereje iyo twageraga mu masoko yo muri Uganda twarahahaga ariko nanone dufite ikibazo cy'ukuntu tuza kwambuka bamwe twabaga twanyuze mu mashyamba ducungana n'inzego z'umutekano ibingibi cyakorana n'abari zibabuza kwambuka niyo mpamvu batunganaga nabo n'abanyamakuru ntibajyagayo kutunga mikoro ntiwibuka n'ijwi rya Amerika na BBC bambuka amazi guca imivumba ibyo byose ntitubizi uwo munyamakuru ku ruhande rumwe iryo avuga nibyo abaturage baragorwaga ariko kukibambukaga nuko mu Rwanda bitari bihari ibyari bihari byarahenda
baturukaga kure byabageragaho bihenze kure cyangwa bakajya kubiranguna kure kubigurira kure bararapo ugereranyize naho batuye noneho bagereranya na Uganda baturiye hasi bagasanga Uganda ariho hasi bakambuka uruzi bakajya kubigurayo kandi no kuri make nta kibazo ahubwo aba barafushe babona abakiriya biyambukira bajya Uganda Uganda ibatwara abakiriya bahita bafureka bateza mbukiyazo yako kajye nuko abefuperi bakora ariko bakorera satani satani uyikorera cyane kazaguhemba cyane kandi guhemba ibibi iguhemba ibikuganisha mu cyobo cya kuzimu birumvikana bakorera satani ibyiza mwishura za byakiriza biri ntabwo bakorera imana ntabwo bakorera n'abana b'imana ahubwo bakorera bikorera abatsiko bagakomeza bumva ko kazakomeza kakakandamiza abanyarwanda kakaganza mu mitegekere y'u Rwanda ndababwira ingoko niyo ngoma baririwe ntibaraye ni ukuvuga rero uyu muturage yakomeza avuga ati wabonaga ngo kubera ko ngo nawe wabaga uzi kuri mu makosa ngo kiruka ugata ibyo wahashye cyangwa se ukaba wagira wagwira ibuye ukavunika cyangwa ugakomereka mbese umutima wabaga ahubwo yibagiye ko bana barasaga ariko nanone iki ngiki nanone uyu muturage arerekana ukuri kubera ko niba u Rwanda ruri muri East Africa kandi kujya Uganda byagombaga iranga muntu nta n'impamvu ahubwo byerekana ko ku mipaka babashyiraga amananizima kuko wajyaga Uganda ntabwo yazaga yikoreye ikamyo ntagavuga ka kawunga ngombwe none se ubundi waca ku mupaka n'agafuka ka kawunga niba aziko buri yageragaho bakakamwambura cyangwa bakamusoresha menshi niyo mpamvu yajyaga gucapanya bagombaga rero niba hariho ubwo buhahirane ku muturage bagombaga korohereza abanyarwanda bikasa naho igihugu cyabaye kimwe n'ibihugu kigendwa n'irangamuntu nk'uko bigenda aba baturage ntibagiye economic integration y'ubuhahirane bw'ibihugu ikagirira abanyarwanda inyungu n'abatura karere twese tukagubwa neza akareka kugubwa neza befuperi nkotanyi bavukana ibigenda n'ibizanwa urujya n'uruza rukaba urwabo bonyine ni ikibazo gikomeye urabyumva nyine hano ngo hari uwo bita Mfizi Christophe ngo mucungamutungo w'imwe muri kampani zicuruza ibiribwa n'ibindi bikoresho muri gahunda yatekerejwe na leta yo kwegereza abaturage ibikenewe ku mupaka wa Cyanika yavuze ko byari ngombwa ko abanyarwanda bishakamo ibisubizo bakajya bahahira hafi iyo nguyu rero kubera ni nyiri kampani urumva ni nawe wenda waganiriye na leta kujya babere ku buryo bagomba kujya ayo mafaranga kugira ngo bajye guhahira hakurya bagomba guhahira aho ngaho bati ibicuruzwa bya hano tubira amasoko aba bamushakira abakiriya baza kugunda ibyo yirundanyiriza ibifaranga ubwo se ko bemera ko barasabwa abantu ku mipaka bambuka bajya hakurya cyangwa bagarukanye imari abefuperi bagafureka imbere mu gihugu hano abazunguzayi ntibabarembeze ntibabamereye nabi bonga baturiye ku mipaka se barambutse imari zimwe bazana izindi ni ukuvuga akarengane k'ibihekane uhera ku mupaka ukambuka ukagera mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali ukambuka ukaza ku gihugu runaka no ku kindi ku mipaka byose imipaka yose y'ibihugu bikikije u Rwanda akarengane kamwe nka kari mu murwa mukuru w'u Rwanda mu turere twose 30 tugize Repubulika y'u Rwanda n'imirenge 416 hatagira ubatekinika hatagira ubabesha imirenge yose ndayizenguruka n'utugari twose n'imidugudu n'amasibo n'urugo ku rundi n'umuntu ku wundi ubwo nyine twahise twumva izingiro noneho ry'icyo kibazo hano kiri kwari ikibazo cy'umushoramari uhari ujya kurangura Uganda yarangiza akazana ibyo bicuruzwa kandi akadepa kubera ko yagiyeyo nyine agomba kuza bakuraho inyungu akanga ko iyo nyungu ashaka kubakuraho bagenda bajya nabo na rubanda azaba ari buyikusanya azaba ari buyitwara kandi abona wabashumbye imari za muzehe no kuvuga byose ni imitungo ya Christo Venture umushinga mugari wa Paul Kagame ibyo rero no kuvuga ngo ni ibintu bimenyerewe hano mu Rwanda huko nahinga n'umuceri wangiza guhinga umuceri bakwereka aho ugomba kukusanyirizo rya cooperative ukawujyana ku ikusanyirizo bakaguha amafaranga make utakuweho kurya ukazagaruka bawukugurisha ku mafaranga yikubye inshuro cyinshi yagize rero te iyi gahunda yuko umunyarwanda hahira hafi bitamugoye kandi yizeye umutekano we yatanze ibisubizo byinshi kandi twe abacuruzi turunguka tukabaho neza
urumva barishiza bariyemeza ngo babaho neza kandi rubanda rubaye neho nabi uce singihanga tugafata uyu mucuruzi bya rubanda bari gutunga rubanda rwari gutunga ko ari bo babitunze bonyine urumva igihanga tugafatanye uyu mucuruzi yakomeza kwemerera rubanda ayo manyanga uyu mucuruzi yakomeza avuga ati nkatwe bacuruzi turunguka tukabaho neza ibigo by'amashuri hano muri Burera bihahira hano kandi ku biciro byiza bidategereje kujya kwakurya kuko inzu dukoreramo niza karere kaduhaye kimwe no kugeza ibicuruzwa mu madepo yacu urumva sinzi rero ko noneho mu karere ka Burera iyi gahunda rero y'amaguriro ya hafi ikorera mu mirenge itandatu ikorera ku mipaka ya Uganda ho bacuruza umuceri ibigori ntago badushyireho ibiciro ibyo batumye ibyo byatumye ibigo by'amashuri bigera ku 13 byo mu mirenge biri hafi ya bikishyura amafaranga abonetse mu gihe bamwe muri barwemeza mirimo baba bahoraga mu manza bashinja ayo mashuri hano rero nimvaho nshya twa turi gusomiye inkuru iyo tariki 3 October 2023 3:52 hano rero icyo twerekana katubanze twibwirira abaturage ba Burera naho hose n'abaturanyi nabo hakurya Uganda baduhamagare batubwire uwo muntu ibyo avuga ari byo cyangwa atari byo bahamagare perezida nyaperezida ku nomero ndabitaga amasaha 28 ndabaha igisubizo amasaha 28 bahamagare ku gasaraba 250 78 4 86 2 bambwire ko ibyo bavuga abo ngaba babategetsi abo bakire abo bashoramari ba rwiyemezamirimo babefuperi inkotanyi ko ari byo cyangwa atari byo nimba bababeshera noneho babeshe izo nkuru kandi mu kanya gato bagiye kumpamagara nawe uvuge inamba zawe baguha amakuru atariho mukongo gutureke kugendera ku makuru y'ibicupuri ya ba mukeba bacu oya twebwe icyo tuzi kandi dusanzwe tuzi hano tuzi nuko twabonye amakuru yuko bariya ku mipaka babuza amazi bakabura n'amavuriro burya ikintu cya mbere amazi tuzi ko ari ubuzima ndetse amazi niyo menshi ku isi ari ku gice kinini ku isi kugira ngo rero igihugu kibura amazi kugeza ubwo bajya kuyashaka muri Uganda bakabura ubuvuzi bakajya kubushaka muri Uganda urumva ko ibintu biba bigeze iwa ndabaga kuvuga ngo babegereje ngo ibiryo ibyo biryo nabyo bazatubwira niba kawunga kagura make bagereranyije n'uko kagura muri Uganda niba tubwira ko Uganda si zimwe niba tubwira ko irina simwe niba kandi kindi uhashinga umuhati nanone izo za mituwere bababesha ngo zivura abantu iyo bakwandikiye akamaro ko muri mituweri muri ayo mavuriro barakwandikira bagusuzumye bagukoraho gutyo barangiza bakakwandikira imiti ngo jya kuyigurira muri farumasi nayo ayo mavuriro niyo mpamvu abantu bishwe n'indwara bapfa cyane kurusha uko byahoze kera bigurira imiti mu mafarumasi abantu baturage bakifitiye amafarumasi atandukanye kubera babyingiye bitarabohozwa na FPR inkotanyi ubu amafarumasi yose yarabohozwe n'ayabo niyo mpamvu abaturage bose babayoborera muri ayo mafarumasi ngo bajye kubashorera imiti ishire ya yindi yari buze kweza mu mavuriro kuvura rubanda abaturage bakongera bakayiyobya bakayitwara muri ya mafarumasi ya FPR inkotanyi imiti bakayicururiza amafarumasi yabo kandi yakabaye iba mu bitaro ivura abaturage kubera bafite ubwisungane ubwo ugasanga bwa bwisungane nta mumaro wabwo basobanure ko mituweli igomba kuvaho kuko yabananiye kuyikoresha neza ngo umuturage mugerere umumaro ahubwo yamubereye icyiza muntu n'icyiza kamere bifatanyije oya uvuze ibya mituweli mita nibuka ukuntu mu majyaruguru naho hari umuryango ukennye ukennye cyane sinzi wenda numvaga bari gutaka ukuntu baje kuzitura amatungo yabo mu nzego z'ibanze bakajya kuyagurisha kujya bishyure mitiwere mbega bari bamwe bishyurwaga muri cya cyiciro ngo cy'abakene ariko ngo baza kuvuga yuko ngo abakene batazongera kwishyurirwa none ngo batakaga ko baje kuba ikibazo rero ukagira ukuntu baje kuziturira agatungo bakajya kukagurisha wajya kwivuza bahagwa icyo bita urudonanse ni igipapuro baguha bakubwira bati nta miti dufite kugurira muri farumasi nta miti dufite hano genda ujye kwigurira niba ubishoboye niba utabishoboye ugende wipfire mwavuga
nta urembera mu rugo none udafite amafaranga uzabura kurembera mu rugo kandi iyo miti henda kubi barayiguhenda bitandukanye n'ibiciro byo mu ivuriro byo muri mituweli turi atwa parestamoro na koatemu baba batanga na sprini urumva rero ba muri farumasi gutunga yose ayo ayari gutunga umuryango ayari gukodesha inzu ni batafite inzu ayari burihirira abana mashuri ayari bugurira abana isabune n'amavuta yo kwisiga no gukaranga bagaheba noneho bakahita babayora ngo ni bamayibobo ngo basa nabi ntibagira n'imyenda yo kwambara bakabaruhukiriza kwa kabuge wawa abagaruka ni bake kuko beje 416 mu Rwanda bambuka n'imipaka urumva abanyarwanda baragowe baragowe amavuriro nayo masoko nta soko y'ukuri bifite ahubwo byose ni ukwegeranya amafaranga n'imbaraga za rubanda kwicira rubanda kunda ayinini kuzara nk'iyo barafinda Sage kubo Fred Perezida wa Ruda twari turimo tuvugana ariko ibyo ari byose twari turi no kugana ku musozo w'ikiganiro ndumva tutari butinde kubisigaye twari nk'igitekerezo turi gutanga tugana ku musozo kugira ngo ibintu tukorotire ariko ibibazo bihari ni byinshi cyane bigiye binyuranye biri hano muri uru Rwanda twa sinzi ko byari bigenze ariko twari turi kugana ku musozo kugira ngo burya nta baganira badasoza tumva tumaranye akanya kasa naho kaciye akanya yego twagira ngo rero dusoze yese nyamwe ndakubwira abantu ngo usezere nge ntago nshaka ko abantu basezera turacyahari ahubwo ni ugusoza no gushyiraho umusozo ku byo twaganiriye mu kinyarwanda cyiza ubundi tukabwira abanyarwanda turacyari kumwe kandi tubabwira tuti iyo Perezida wa Ruda yatanze telefoni ye kumuhamagara ati hano bimeze gutya nge izanjye zibazigaragara tukajyana twungurana ibitekerezo kuko ntabwo baravuga ngo nitutavuga ntabwo isi zasenywa n'abarebera ibintu ntibavuga nako n'abakora nabi ahubwo isi zaresenywa n'abarebera bakora nabi cyangwa abagizi ba nabi ntibabamagane wowe ureba abagizi ba nabi basenya igihugu basenya wowe bagusenya bagira nabi biba bica barya ruswa barajunjane ntuvuge ntubiyamagane ntutunga agatoki ntuhuruze ngo baze batabare bamukome mu nkokora uwo ni wowe usenya isi ni wowe uri gusenya u Rwanda n'abanyarwanda reka rero twagira ngo usoze bwana barafinda murakoze cyane kuntunga mikoro ndende z'ukuri ganza n'ukuri tsinda byose bikomatanyirize hamwe mikoro zose z'amabara yose ni ukuvuga ndahamagarira umuryango w'abibumbye na European Union na East African Community udasimbutse African Union noneho urukiko mpuzamahanga mpuzamakungu rugenga amategeko mpuzamahanga mpuzamakungu rurengera abanyarwanda dukoresha amategeko mpuzamahanga rurengera abanyarwanda bari mu kangaratete kandi bakeneye gutabarwa hava mahanga atazitwaza ko abanyapolitiki batatabarije abanyarwanda mu gihe bari mu kaga turatabaje kandi twahwemye gutabaza bumve rino jwi riranguruye ry'umusaza w'ukuri w'umunyapolitiki mwiza w'amahoro papa demokarasi nziza kandi yihuse noneho komisiyo y'uburenganzira bwa kiremwamuntu ishami ry'umuryango w'abibumbye itabare maguru masasa bazanira abanyarwanda ibyo kurya mu Rwanda inzara iritse abana bari munsi y'imyaka itandatu no hejuru bose abasaza n'abakecuru bameze nabi inzara iratema amara urubyiruko n'abakene n'abashomeri ntibagira munsi y'urugo n'ababyeyi babo ubwo ni ukuvuga hari ikibazo cyo kuba bari redundant basafaringa from what to do barembezwe no kubura icyo bakora
noneho bagatangira abana bakatangira kubyara abandi bana abana bagatangira kubyaza abandi bana bagenzi babo utishoboye nawe akabyara utishoboye abatishoboye bakagwira mu gihugu bityo rero ejo bundi ku muganda w'uku kwezi kwa basozaga twasozaga kwa cyenda twinjira mu kwa cumi umuganda usoza ukwezi cyagi tekerezo navuze kibiza kamere n'ibiza abantu nicyo bizeho mu muganda bemeza neza ko perezida wa Ruda yavuze ibyo kuri ko harimo ibiza abantu n'ibiza kamere ibiza abantu biteza umurinde ibiza kamere nafatiyemo n'ijambo mbatsindagirira neza ko ari nge wazanye icyo kintu ni ukuvuga ikiza bantu bashyiraho gahunda mbi zikatuma abaturage bakena bitwaza icyo bari cyo badafitiye bantu urukundo bagafata nk'abo bakobwa bakabatera inda bakababyaza abana ntibabafashe ntibafashe abo bateye inda ntibafashe n'abo babibyemo bababyazize none ntibafashe n'imiryango bakomokamo noneho abo bantu ugasanga baba mu tubari bariya burusheti bagendera mu mamodoka ahenze cyangwa babaho mu buryo bwa gisirimu uko yangisha niko ajya kwangiza abahandi n'abahandi n'abandi n'abandi ni ukuvuga baba bafite agatoki kamenyereye kukumva gahora gahinnye kakumva abana b'abanyarwanda kabahemukira kababizamo abantu abo bantu bakabahura bakagura n'igihugu muri rusange noneho n'igihugu ntigishobore kumenya umubare w'abenegihugu wavutse abakuze n'abapfuye n'abagiye mu mahanga bose ntibamenyekane abagiye mu mahanga batezezemo kase cyangwa bagenzuwe cyangwa batagenzuwe banyuriye mu nzira za kinyarwanda abo bose bose ni ukuvuga igihugu ntikimenya umubare w'abenegihugu ngo gikore igenamigambi ryuzuye kandi ryuzuza ubuziranenge ni ukuvuga imibare y'abanyarwanda irahuza buri kanya leta ntiyizwi nyayo ku buryo ishobora guhahira abanyarwanda ibintu mu mahanga bakeneye ngo ibahaze n'iby'imbere mu gihugu ntiyamenya iby'itunganya ngo ibahaze niyo mpamvu ihuza afurika ry'ibiciro ryafashe intera ikomeye cyane nayo mpamvu rigiye gukomeza gufata intera ibiciro bizamuke ariko turabwira amahanga ategeke leta y'u rwanda mu gihe ntararahira abaturanyi bagurire ku biciro nk'ibyo muri ameshovu abo abasirikare n'abapolisi n'abategetsi bafite akazi niyo baba bahembwa make ariko abaturage bo ni abasomeri ntibagira n'akazi kuca aribo bagurira ku biciro byo hanze birebire bihenze kandi bihora byikuba buri munsi kandi muri ameshovu bitazamuka bitikuba bikomeza kuba bya bindi ni ukuvuga abaturage bose bakurirweho ibiciro by'amahara kubiri twese duhahire ku biciro bimwe iki kintu nagitumye n'ijwi rya amerika naryo ryangezeze y'ubwo butumwa buheruka kubitangaza ariko ntiturabona igisubizo icyosubizo tubonye ni icyo kuzamura ibiciro by'esanse mu rwanda kandi bitazamutse ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu bityo rero musengere perezida w'abanyarwanda kurahira ndahirire kuyobora abanyarwanda no kubakuriraho ibyo biciro byabagoye byabakandamije n'ababakandamije bityo rero dushobore gukora umuti w'igihugu murakoze cyane kuba muneze mikoro n'abanyarwanda bari imbere mu gihugu n'abari mu mahanga bakuze n'abakiri bato bahageze amatwi noneho mbwire n'urubyiruko mbonereho umwanya wo kubwira urubyiruko abana b'abahungu n'abakobwa mwifate neza tuzabashingira kuri konti ya leta tutse n'umuco wo kugumirwa nimuterana inda nimubyara abana mutazashobora kurera kandi namwe bakibarera murakoze cyane murakoze cyane nshimire n'abadukurikiraga mwese aho muri hose hirya no hino ku isi mukomere cyane ni perezida wa Ruda ndetse na perezida PS Mbera kuri Mwizerwa Silva mwese mukomere kandi mukomeze kunogerwa n'ibiganiro by'ubutaha mukomeze muhahe muronke abagira neza mukomeze mugire neza abagira nabi n'ab'ingororano yabo barayizi kandi dukomeze tunasaba Imana kugira ngo idufashe gutsinda urugamba nyuma yaho tuzahagarare tuyishime kandi twishima dushimira n'uwariwe wese dushima n'Imana yadufashije mukomere rero kandi mukomeze mugire ibihe byiza.